Umuco n'amateka mu rubyiruko. Umuco n'amateka mu rubyiruko ni ikiganiro mutegurwa na Ministeri y'urubyiruko n'umuco ifatanije n'ibigo biyishamikiyeho aribyo Inteko Nyarwanda y'ururimi n'umuco, Ikigo cy'Ingoro z'Igihugu z'Umurage w'u Rwanda, Urwego rushinzwe Intwari z'Igihugu, imidari n'impeta by'ishimwe, Ikigo cy'Igihugu gishinzwe ishyinguranyandiko na serivisi z'inkoranyabitabo na Komisiyo y'Igihugu y'Itorero. Kigamije kwigisha umuco n'amateka byaranze kandi biranga umunyarwanda n'u Rwanda kuva ruhanzwe kugeza ubu, kwimakaza indangagaciro z'umuco mu rubyiruko no gutanga ubumenyi bwihariye kandi butuma ruguma mu murongo muzima wo gukunda igihugu, kugikorera ndetse no kwirinda ibishobora kucyangiza. Kuri televiziyo y'u Rwanda ni kuwa kabiri kuva saa 11 z'umugoroba, naho kuri radio Rwanda ni ku cyumweru kuva saa 11 z'umugoroba. Tubahaye ikaze mwe mwese mudukurikiye kunyakira amashusho zanyu n'abari kutwumva kunyakira amajwi zabo mu kiganiro mwateguriwe na Ministeri y'Urubyiruko n'Umuco. Ndi Nyirabahire Marie Constantine. Aha duherereye rero ni mu Rukari ku Ngoro y'Abami, niho tugiye kuganirira. Bana muri mu rugo muri iki gihe cyo kwirinda icyorezo cya coronavirus ariyo COVID-19, nizere ko muri kubahiriza ingamba zashyizweho na leta mu rwego rwo kugira ngo duhashye iki cyorezo, tugire ubuzima buzira umuze. Tugiye rero kuganira ku Ngoro z'Umurage mu Rwanda. Ese iyo tuvuze Ingoro z'Umurage wumva iki? Tugiye kurebera hamwe icyari cyo, tumenye aho tuzisanga, aho ziherereye, tumenye ndetse n'inshingano zazo, tumenye n'uburyo zisurwa. Ntimujye kurenyakira amashusho zanyu. Ntabwo ndi njyenyine muri iki kiganiro, ndi kumwe n'aba bavandimwe, ababyeyi mubona bankikije iburyo n'ibumoso, bagiye kubibwira hanyuma dukomeze ikiganiro. Ibumoso mwitwa nde? Murakoze, nitwa Uwiringiyimana Marie Louise, nkaba nkomoka mu Majyepfo naho nkorera kuri Mize y'Ihuye yerekana umuco, amateka n'imibereho by'Abanyarwanda. Abashinzwe gusobanura abashyitsi ibimuritswe muri iyo ngoro no kubibungabunga. Murakoze. Urakoze cyane, kari mu kiganiro Uwiringiyimana Marie Louise. Iburyo witwa nde? Murakoze cyane, nitwa Medari Bashana, ndi uw'amahirwe wa Ruzindana wa Serufigi wa Gatera, ndi umwene gitore w'umushambo, aba nkora mu Ngoro z'Igihugu z'Umurage w'u Rwanda, by'umwihariko nk'abanyobora Ingoro y'Amateka y'Urugamba rwo guhagarika Jenoside iherereye mu Ngoro y'Inteko Ishinga Amategeko. Ikaze rero mwese mu kiganiro, ntimujye kurenyakira amashusho zanyu, tugume tuganire. Bwana Medari, wadufasha ugasobanurira abadukurikiye igisobanuro cy'Ingoro z'Umurage, kuko hari abantu bari hariya bafite uko babyumva, nanjye mfite uko ntekereza Ingoro z'Umurage. Dufashe gusobanurira abadukurikiye n'iki Ingoro z'Umurage. Murakoze cyane. Ingoro y'Umurage ni inzu imuritswemo cyangwa se ishyinguyemo ibimenyetso ndangamateka na ndangamurage bifatika n'ibidafatika, kenshi bikusanywa biciye mu bushakashatsi bukorwa n'igigo cy'Ingoro z'Igihugu z'Umurage w'u Rwanda, by'umwihariko abashakashatsi bakabyemeza, hanyuma bikemezwa no ku rwego rw'igihugu bikamurikwa kuri izo ngoro zitandukanye ziri hirya no hino mu gihugu cyacu. Navuga rero ko inzu ndangamurage cyangwa se Ingoro ndangamurage ari cyo gisobanuro cyayo. Urakoze cyane Bashana Medari kuduha ubusobanuro bw'Ingoro z'Umurage. Uwiringiyimana Marie Louise, wadufasha ukabwira abadukurikiye amavuna n'amavuko y'Ingoro z'Umurage mu gihugu? Murakoze. Amavuna n'amavuko y'Ingoro z'Igihugu z'Umurage w'u Rwanda ubundi zikomoka ku Ngoro y'Umurage ya mbere yafunguye cyangwa se yugurira amarembo yayo ya mbere ihuye, ubu hahoze hitwa Butare cyangwa se abahazi kuri Astrida, mu mwaka w'igihumbi 1989. Hari muri Nzeri, ubwo iyo ngoro yakusanyirijwemo ibimenyetso ndangamateka na ndangamuco byari biyimuritsemo. Byari bivuye ku bushakashatsi rero bwakozwe mu mwaka w'1947. Mu mwaka w'1955, ubwo umwami wa mbere w'Ububiligi Baudouin yasuraga u Rwanda, iyo ngoro niho yatangiye gutaha ku mugaragaro, niko nabivuga, hamuritswemo ibyo bintu byari bivuye mu bushakashatsi bwo muri 1947. Biramurikwa ibi ngoro ya mbere yari funguye amarembo mu gihugu. Umwami Baudouin agarutse gusura u Rwanda,
yemerera u Rwanda ko azarufasha kubaka cyangwa kuruha indi ngoro irubereye murabyumva yarutaga iya mbere nibwo rero yabyemeye ku mugaragaro itangira kubakwa mu mwaka w'1947 itahwa muri Nzeri 1949 niyo mize ya mbere rero yafunguye mu Rwanda iri yayihuye ubu yitwa Ethnographic Museum yerekana umuco amateka n'imiro by'abanyarwanda irihuye niho rero izindi mize zakomotse navuga ko ariyo mize ya mbere yafunguye mu Rwanda niwe niyo nyina wazo mize mere murakoze arakoze cyane uwiringiye imana atubwiye amateka y'ingoro n'amavu n'amavuko y'ingoro z'umurage mu Rwanda ndetse atubwira ko irihuye ariyo ngoro nyina wazo bivuze ngo hari n'izindi ngoro ariko mbere yuko wenda bashana ari buze kuzidusobanura kuko araza kuzidusobanura abantu bazimenye wamfasha ukabwira abadukurikiye inchingano zibanze z'ingoro z'umurage w'u Rwanda kuko hari abantu bari hariye batazi n'izo ngoro niba zinahari zikuriki cyangwa se inshingano z'ingoro z'umurage mu Rwanda ni iki ntabwo babizi bashobora kuba bazi ko ari ibintu bisanzwe cyangwa se banazibona bahatambuka bakumva ko ari ibindi natangiye mvuga ngo nshinzwe guherekeza abashyitsi kubasobanurira no kubungabunga ibimuritse muri iyo ngoro ubundi inshingano za mbere zamize aho ziri yaba mu gihugu cyacu kuko zirahari ingire ngo turaza kugira icyo kuzivugaho kimwe no ku isi hose inshingano ya mbere ni ukubungabunga ibyo byavuye mu bushakashatsi umurage wacu wabonetse uvuye mu bushakashatsi rero inshingano ya mbere nyamukuru naheraho ni ukubungabunga mucyumve neza kubungabunga noneho no guha agaciro ugaha agaciro ibyo bintu byose bimuritswe ukabiha agaciro noneho hakabaho no kumenyekanisha umuco wacu umurage wacu hakozwe kwigisha no gukora ubushakashatsi ahantu ndangamurage ndangamateka hari hirya no hino no mu gihugu hari henshi cyane hari ibintu ndangamurage ndangamateka hakakorerwa ubushakashatsi burya bashakashatsi ni umutima wa mize nibo bakora ibyo byose hanyuma hakabaho rero gukora n'ubukerarugendo bushingiye ku muco hakora amamurikwa muri izo ngoro ziri hirya no hino ndetse hana kabungwa mungwa cyangwa se hakitabgaho ahantu hatandukanye hijya no hino mu gihugu hari ibyo bimenyetso ndangamuco na ndangamateka ndumva ari cyo navuga ku nshingano zibanze z'ikigo cy'ingoro z'igihuguzo murage w'u Rwanda murakoze urakoze cyane wiringiye imana ubisobanuye neza cyane rwose udukurikiye arabyumva izo nshingano kandi n'inshingano zikomeye cyane kandi zifite icyo zisobanuye ku murage w'u Rwanda tutarajya kure bwana bashanga medal wadufasha ukabwira abadukurikiye izo ngoro z'umurage tukumvishe ko wiringiye imana yatubwiye ko hari nyina w'izinde ariyo iherereye ihuye ugiye kudufasha kutubwira izindi zose dusanga mu Rwanda hanyuma utubwira aho ziherereye uraza no kutubwira uburyo zisurwa ariko tubwira ahantu ziherereye murakoze cyane nyirabahire ikigo cy'ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda kigizwe n'ingoro 8 muri rusange ziherereye hijya no hino mu gihugu ariko nkuko natangiye mbisobanura hakaba hari n'ahandi hantu ndangamateka na ndangamurage kuri ubu ikigo cy'ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda kikaba kimaze kubona ahantu hasaga 500 muriho ariko mu hamaze kwandikirwa amateka kusanyijwe ashyizwe mu gitabo harangana na haragera ku 145 5 umuntu abashobora gusoma kamenya hijya no hino hiyongera kuri za ngoro 8 nkuko rero mugenzi wanjye Rwizera bivuze ingoro ya mbere twagize mu kigo cy'ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda ni ingoro ya y'umuco amateka n'imibereho y'abanyarwanda iherereye ihuye ikaba yarafunguwe mu 1989 nkuko yari yabigarutseho akaba yari impano ya Bodwe kuva icyo gihe muri 1989 kugeza mu 2004 ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda zari zigifite ingoro imwe ariko nyuma yaho tuboneye ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu bwaje kutwongera izindi ngoro zitandukanye zirimo ingoro y'amateka y'abami iherereye hano mu Rukari ahahoze ari mu rugo rw'umwami Mutara III Rudahigwa akaba yarahatuye kuva mu 1931 kugeza muri 1959 atanze iyo uhasuye ubushobora kubona
urugo rwa kinyarwanda rugaragaza uko abami b'u Rwanda batuye mbere y'umwaduko w'abazungu, ndetse ukanasanga n'ingoro y'umwami Mutara gatatu Rudahigwa ubwe yatuyemo, ndetse n'igice cyayo cya gatatu kigizwe n'urugo rw'Inyambo, ikaba yarafunguwe ku mugaragaro mu 2008 n'uwahoze ari ministre w'umuco na siporo Jo Habineza kuri icyo gihe. Nanone nkiri mu majyepfo, indi ngoro yakurikiyeho kuri ubu ngubu ni ingoro yitwa ingoro yo kwigira kw'abanyarwanda, ikaba yarahoze ari ingoro y'ubuhanzi n'ubugeni, hanyuma iza guhindurirwa izina igirwa ingoro yo kwigira kw'abanyarwanda. Ubu ikaba imuritse cyane cyane uko abanyarwanda bambaraga, uko basokozaga, ariko ikigo cy'ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda kikaba kiri mu bushakashatsi bugamije kuzashyiramo imurika rijyanye no kwigira kw'abanyarwanda, aho umuntu abashobora kuyisura akabona ibijyanye n'ubudehe, umuganda, gacaca n'icyo byafashaga abanyarwanda muri rusange. Iyo rero uvuye mu majyepfo, mbere yuko hava, hari nanone n'umusezero w'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa ndetse n'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa uherereye Imwima, naho ni hafi ya yangoro y'amateka y'abami iherereye mu Rukari, aho naho ubushobora gusura ukabona mu majyepfo zimwe muri izo ngoro. Iyo rero uvuye mu majyepfo ukerekeza i Kigali, duhera cyane cyane ku ngoro y'amateka y'abanyarwanda n'abadage mu gihe cy'ubukorone, mbereho gatoya mu gihe cy'ubukorone na nyuma gatoya n'imibanire yabo, ikaba ari inzu y'uwahoze ari rezida w'u Rwanda kuva mu 1907 kugera mu 1914, akaba yari Richard Kant, ndetse iyo ngoro ikaba yaranamwitiriwe ikitwa Richard Kant House. Hanyuma ubushobora kuhabona iryo murika rijyanye n'amateka y'abakorone cyane cyane abadage n'abanyarwanda, ariko ukagira n'ikindi cyiciro cya kabiri cyaho ushobora kubona ibindi bihamuritse bijyanye n'ibikururanda ndetse na n'ingona, ushobora kubona mu gice cyayo cya kabiri. Nanone ukiri i Kigali utararenga gato aho hantu bwana bashana medali, ndumva rwose ari ibintu biryoheye amatwi n'umuntu yaguma akabyumva cyane. Ibyo bintu uri kutubwira byose mu ngoro tugiyemo twabisangamo, ngo ibyo bikurura ndangizo ngo nange ngo abantu ko ibyo bintu byose tugiyemo twabisangamo, ngira ngo rwose uko niko kuri ahari, wenda n'amashusho n'amafoto abagaragara hirya no hino, ariko uko ndimo mbivuga usuye ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda ubushobora kusangamo ibyo bintu bimuritsemo. Indi ngoro rero navuga ni ingoro y'ubuhanzi n'ubugeni iherereye ahahoze hacumbikiye abaperezida babiri b'u Rwanda, harimo perezida Habyarimana ndetse na Pasteur Bizimungu, ikaba yarafunguwe bwa mbere mu 2010, ariko nyuma iza guhindurirwa imurika, ubikaba irimo ibijyanye n'ubuhanzi n'ubugeni, aho baba bashobora kumurika ibihangano bitandukanye bigenda bikorwa ahanini hashingiwe kuri kusanganyamatsiko iba yakozwe, abantu bakaza bagakora ibihangano bitandukanye bifite ibisobanuro bitandukanye bijyanye n'isanganyamatsiko yashyizweho ku gikorwa runaka, hanyuma bikamurikwa muri iyo ngoro. Ariko nanone iyo ngoro ikaba ishobora gufasha abana bakiri batoya bafite impano z'ubuhanzi n'ubugeni gushobora kuza kuhitoreza no kumenyerezwa, ariko nibyo banakoze nabyo bikaba bishobora kumurikwa muri iyo ngoro kugira ngo uwariwe wese ashobore kubisura. Indi ngoro nanone iherereye i Kigali ni ingoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika Jenoside, ingoro iherereye mu ngoro y'inteko nshingamategeko, navuga ko ni nayo ntoya ugereranyije n'izindi kuko ivutse ejo bundi mu 2017 mu kwezi kwa 12, ikaba yanatashywe na nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame, ikaba ari ingoro igizwe n'ibyiciro bitatu ahanini. Icyiciro cya mbere kigaragaza uko inzira y'imishyikirano ya Arusha yagenze, kanagaragaza ko uko umugambi wa Jenoside wateguwe uko washyizwe mu bikorwa, ndetse ari nabyo bisasira itangwa ry'itegeko ryo guhagarika Jenoside ryatanzwe n'umugaba mukuru w'ingabo za RPA Major General Paul Kagame, itegeko ryatanzwe ku itariki 7 rigashyirwa mu bikorwa n'ingabo zaho zari za RPA RPF, ndetse zikanakora n'ibikorwa by'ubutabazi bigamije kurokora abahigwaga kuri icyo gihe. Hanyuma iyo ngoro igasozanya n'icyiciro cya gatatu kigaragaza uko umwanzi yagiye atsindwa hirya no hino mu gihugu kugeza hagiyeho guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda. Iyi ngoro ahanini yaje iz'ibicyuho mu mateka y'abanyarwanda, aho abantu bashoboraga gusura
cyangwa se bakanabona uko umugambi wa genocide wateguwe nuko washyizwe mu bikorwa ariko hakaburi kicuro cya kabiri mu mateka yacu kigihe cyerekana uko uyu mugambi wa genocide wahagaritswe n'ingabo za RPF muri kiragihe cy'urugamba rwo guhagarika genocide no kubohora igihugu. Izo ni zo ngoro ziherereye I Kigali. Iyo rero uvuye mu ngoro z'I Kigali werekeza mu majyaruguru mu karere ka Gicumbi aho usanga ingoro y'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu kenshi yubivuza abantu ntibabitandukanya vuba vuba yuvuze ingoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika genocide n'ingoro y'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu ariko nkuko wabivugaga iyo umuntu ashoboye kuzisura nibwo ashobora kuzitandukanya mu buryo bwimbitse utararengaho rwose naringiye kubwira ngo kuyisubiyemo ko numvaga ari nkaho ari zimwe ariko ni byiza kudufasha kwiyanga abantu bamenye igisobanuro cyazo numvaga ari zimwe niba zitandukanye ngira ngo iyi y'amateka y'urugamba rwo guhagarika genocide nari maze kwisobanura ahanini cyane tunibanda ku minsi ijana uhereye itariki 7 z'ukwezi kwa kane muri 1994 hatangwa itegeko ryo guhagarika genocide noneho kugeza ku itariki 19 hagiyeho guverinoma y'umwe bw'abanyarwanda nicyo dusobanura mu ngoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika genocide ariko iyo ugiye ku ngoro y'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu noneho dutangirira muri amateka yo kuva muri 59 aho abanyarwanda bavukijwe igihugu cyabo n'uburenganzira bwo kuba mu gihugu cyabo bagahunga abenshi bagahungira mu bihugu bituranye abandi bakagenda hirya no hino muri Afrika ndetse n'i Burayi hanyuma bakaza kongera kwishyira hamwe bagatangiza urugamba rwo kubohora igihugu muri 90 ndetse iyo ngoro yigenda uhera muri urwo rugamba rwo muri 90 ukaza ukagera muri 93 mu byo bakunze kwita rowiti cyangwa se igitero cyo kwita iki 8 z'ukwezi kwa kabiri aho abanyarwanda baba bashobora gusobanukirwa byimbitse impamvu nyamukuru yatumye abahoze mu ngabo za RPF batangiza urugamba rwo kubohora igihugu ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 muri 90 iyo rero havuye ikuzuzanya na yayindi nababwiye iherereye mu ngoro y'inteko ishinga amategeko iyo rero ni ingoro ya 7 iherereye mu majyaruguru ariko nanone hakaba ni ingoro ya 8 iherereye iburengerazuba bw'igihugu mu karere ka Karongi murenge wa Bwishyura akaba ari ingoro imuritsemo ibidukikije cyangwa se yerekana imbaraga z'ibidukikije ku muntu cyane cyane iyo birirwa batubwira mu bungabunga ibidukikije biba bifite igisobanuro gikomeye cyane ko iyo tuvuga umwuka mwiza duhumeka uturuka mu bidukikije iyo rero utabibungabunze cyangwa se ubyiteho bigira ingaruka ikomeye cyane ariko nanone muri iyi ngoro nayo ikaba yarafunguwe mu 2015 ikaba ari ingoro imuritsemo akamaro k'ibidukikije ariko ikanerekana n'imiti gakondo cyangwa se ibiti gakondo byavagamo imiti ya kinyarwanda ya kera ku buryo ubushobora kuhagera ukabisobanurirwa n'umumaro wabyo ariko nanone n'imbaraga zisubiramo n'izishobora kutisubiramo bijyanye n'ibidukikije ngira ngo nizo ngoro nasobanura uko ari 8 zigize ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda ariko nkuko nabivuze hari ahandi hantu hasaga 145 habumbatiye amateka ndangamuco na ndangamurage bigize umuco w'igihugu cyacu urakoze cyane bashana medali ndumva hari ikintu nungutse muri njyewe ntekereza ko n'umuntu wese dukurikiye kunyakira amashusho ye hari ikintu kinini yungutse hari ibyo natekerezaga ndetse nibazaga nta nubwo narinzi ko izo ngoro zigeze ku 8 kuriya numvaga ari nk'eshatu enye eshanu ntabwo narinzi ko zigeze ku rwo rwego zo kuba 8 n'ukuri mwakoze akazi gakomeye ababigizemo uruhare bose ni ibintu bishimishije kandi ni ibintu byo gushyigikira ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo twe dufite izo ngoro 8 zose zifite zibumbatiye amateka dusanga mu gihugu cyacu ndetse n'ibyacu twifuza kumenya byose tukabisanga aho ngaho mwakoze akazi turabashimiye cyane bashana medali nyuma yo kudusobanurira izo ngoro zose ndetse tukumva zibumbatiye ibintu byiza kandi byinshi ngize amatsiko n'undi wese yagira izo ngoro zisurwa gute ibiciro bihagaze gute kugira ngo n'udukurikiye wenda nitugira amahirwe kuko yanga bikunda imbaraga turi gushyira kugira ngo turwane n'iki cyorezo covid kizarangira dutangire dusubire mu buzima bwo gusura n'uyu munsi ndumva dusura nubwo bitari cyane mutubwire ibiciro ibisabwa kugira ngo dusure izo ngoro zose mutubwiye murakoze cyane ngira ngo reka nanatangire rwose ngiyemeza ko nubu abantu baza kudusura icyo dukora nk'ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda n'ukubahiriza
kubahiriza amabwiriza ashyirwaho na Ministeri y'Ubuzima ndetse na Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ajyanye no kwambara agapfukamunwa, gushyiramo intera yagenwe, gukaraba intoki yuhageze ndetse no kugira ngo tutakire umubare munini wa wegeranye, ariko abantu ingoro barazisura buri munsi. Navuga ngo rero gusura ingoro z'Igihugu z'umurage w'u Rwanda nkuko nazivuze zose ari umunani, abantu babemerewe kuzisura kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru, kuva saa mbiri za mu gitondo kugera saa kumi n'ebyiri, waba umunyarwanda cyangwa umunyamahanga. Ingoro z'Igihugu z'umurage w'u Rwanda ziba zifunguye imiryango kuva ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere kugera ku itariki 31 z'ukwa 12, uretse itariki 7 z'ukwezi kwa kane gusa ubwo dutangira gahunda yo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko ubundi indi minsi yose y'umwaka ingoro z'Igihugu z'umurage w'u Rwanda ziba zifunguye. Ku munyarwanda rero utuganye yishyura amafaranga 1,500, umunyeshuri akishyura amafaranga 700, umunyamahanga utuye mu karere kacu k'Uburasirazuba ndetse na CPGL bashobora kwishyura 3,000 by'amafaranga y'u Rwanda, hanyuma abanyamahanga baturutse hanze y'umugabane wacu ndetse no hirya y'akarere kacu bakishyura 600,000. Ariko hatirengagijwe ko uko ugenda usura izo ngoro z'Igihugu z'umurage w'u Rwanda haba hagiye hakubiyemo ibindi byiciro cyangwa se ibindi bice uba ushobora gukunda uhageze cyangwa ugakundishwa uhageze, ukaba ushobora kongeraho igiciro bijyanye n'icyo cyiciro cya kindi cya kabiri ugiye gusura. Ariko ibyo ni byo biciro muri rusange byo gusura ingoro z'umurage w'u Rwanda. Murakoze. Urakoze cyane Bashana Medali. Ngira ngo mwabyiyumviye, yewe nkurikije n'aya mafaranga ntabwo aruta agaciro kayo, ntabwo akagereranya n'ibi bintu byose batubwiye dusanze muri izi ngoro. Rero murarikiwe kuzisura kandi mukamenya ibirimo, kuko utazi yava ntamenya iyajya. Banyeshuri muri guma mu rugo uyu munsi wa none, n'abandi mwese mwabanye natwe mu kiganiro, ndabashimiye mwakoze. Kandi ndabashishikariza gusura ingoro mukamenya umurage, mukamenya aho ziherereye ndetse n'ibyo zibumbatiye. Kuko zibumbatiye ubuzima bwacu, zibumbatiye umuco wacu, ni ngombwa ko ibyo byose tubimenya, kuko utamenye yava ntamenye yajya. Agahugu umuco akandi uwundi, kandi agahugu katagira umuco karacika. Ndi Nyirabahire Marie Constantine.